ningashira hariya buriya wagende numusaje namakaramu ubwo wandika iki nandika ubuzima ndeba guko mu mutwe nda naruhuka kuko ndabitekereza mu mutwe akabyimba nkaje ubundi nkwamagara uriya munsi bwarinze bugera mu gitondo nafashe igitotsi hekere umutkura tumba ndabyukanwa amazi biranga nkumva biri kuniga nkumva ijwi ryagiye nkumva nyine ngira ikiniga imitsira tumba hari n'igendera rimwe biba nkahita mva imyuna mu mazuru urero nkunda kubyandika ndango nda aho nabifasha kugira ngo numve ko umutwe byavamo ubwo rero kuba ntarize ni gikomere gikomeye no kuba imana yaremeye ko mama wanje na papa wanje bagenda bakansigira uburwayi uburwayi ngiye ntazabasha kwivuza ntaza hano nahera nivuza ntazigiye buzamara nyine nabyo mba numva ari ikintu gikomeye kuri njyewe ubu ntabwo nkunda kwambara amajipo mba nayibonye kubera urwayi ufite aho ngaho ku maguru kuko iyo nambaye amajipo hari igihe abantu bambwira ngo nese ngo wavunitse ku murundi nk'umuntu akambwira ngo koko ngo kugira ngo uvunike aho ngaho byagenze bite cyangwa muri izo ngo nyine zimeze nk'izimuro zitariho naho kandi ni wahabungana nanjye ngo uhabe ukwezi urumva nawe nta buzima araho abafatikanya ubwo nyine aba ari ikibazo noneho nkavuga nibyibuze niyi Imana impa ubuzima ku buryo wenda nashobora gukora nk'ikiyede nashobora se gukora nyine urumva umuntu utarize byanga byakunda akazi nsabwa naho gukoresha amaguru n'amaboko ariko kuko byose ntabyo nyine nabyo ni ikibazo gikomeye cyane ayo reka mushime cyane udukurikirana ku Isano Media Entertainment nkubwira ni warakoze wakoze subscribe nawe turakora subscribe na kumunsi ukora subscribe ubundi turi tubana umunsi ku wundi nkuko bisanzwe imbere ya kamera murahabona umutumirwa ariko noneho uyu we afite ubuhamya bwinshi bugiye butandukanye mbere yuko nivuga reka mbanze nange message y'ukuntu yanyandikiye bwa mbere ashaka kino kiganiro ko kizaba yaratangiye ati muraho banyakubaho ndabinginze nkamaye ikiganiro nkareba ko naruhuka ko numva nenda gusara nkavuga ku buzima bwanjye hari saa yine na 50 ningaye buraho uriyongoje kunyandikira gutya saa yine na 50 wumvaga nta cyose ufite nari mfite ikibazo gikomeye kuko nari ndi kubitekereza nsubiza amaso inyuma mu byo nanyuzemo biranga bitotsi biramburira fungura telefone n'ubundi nari ngabwe mbakurikira yego maze kureba ibiganiro byanyu gusinzira nyine byari byanze ndaje mbirebye rero mbona hariho nimba icyo nakita link nimero y'uko umuntu yahamagara ashaka kubavugisha ubwo rero nahise nzishyira kuri mbona biri kuri WhatsApp nziyandika muri phone noneho mbona iriho niko kubandikira rero yego nawe nagusubije ati mwiriwe neza witwa ngo mwiriwe namwe mpita nkubaza ati mutuye he ndi umukobwa nkorera hano mu Busanza banyakubaho kuki ukunda kuvuga ijambo banyakubaho ndaza kuri kubaza nyuma ndabanze ufite icyo kibazo urambwira ati ni amateka y'ubuzima bwanjye cyane cyane ibyo nanyuzemo n'ubunyinyuramo ndabanze ati mbwira duke ejo nk'umwanya mbo bigizwe n'ibyiciro nka bitanu icya mbere uko navutse uko nakuze uko ndiho aho harimo upfubyi ku babyeyi bombi agahinda uburwayi inzara imvune kwangwa n'ibindi byinshi nyakubaho ndabanze ati ejo uzamagare saa yine za mu gitondo murakoze mbo narakomeza rero ndagira ngo ku muntu wumvishije iki kiganiro ibintu birimo nubwo kitaratangira neza ku muntu uri kumva ibintu bigiye kuvugwa mu kino kiganiro njye mbere yuko nkomeza birumvikana ko umuntu niba yaranzwe akaba ari imfubyi akaba afite agahinda akaba afite uburwayi akaba afite inzara n'imvune ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye njye byose binera ubwoba ndavugana uyu muntu ngomba kumuha umwanya nka hosting hari abantu baza kuza gukina nimero zawe yego sibyo yego njye mbere yuko nivuga kuko ibi bintu byanjye nyine sindamenya ngo nibiki ariko muri make muntu kubyumva wese birababaje banza utange nimero zawe mbone kwinjira mu kiganiro murakoze nimero zanjye ni 079 31 664 182 yego hano ku Isano Media Entertainment hari abantu benshi bafite umutima w'impuhwe hari abantu ibyo tugiye kuganira bashobora kuba barabiciyemo hari n'abatarabiciyemo bazi ababiciyemo sibyo yego hari abantu urumva dukurikirwa n'ingeri nyinshi zitandukanye
dufite abantu bafite umutima mwiza kabisa, dufite abantu bashobora kuganiriza, kuguhumuriza, benshi bagiye batandukanye. Niyo mpamvu nkubwiye ni mbere yuko nivuga, mbere yuko ngira ikindi kintu nkora, ubanze utange nimero zawe. Reka nongere nsubire muri gahunda zifite. Ni 09 31 364 182. Yego. Witwa nde? Nitwa Godance Uwiringiyimana. Yego. Nubuka mu muryango w'abana batandatu. Njyewe ndi wa gatanu. Yego. Inyuma yanjye hari umwana umwe. Iwacu twahoze dutuye mu karere ka Rulindo. Abantu bitwa mu ruko hitwa mu rukoza, abantu wenda bazacyumva barahazi. Navukiye mu muryango rero udakize borohejemo, ariko nza kugira ibibazo ngiye mbere yuko wenda tugeraho mvuka ndwaye. Yego. Mvukana uburwayi, abambwira amateka yanjye bambwira ko nabo batari babuzi. Kubera ko icyo gihe nari bari abakene, ntago bagiye kwa muganga, bambyariye mu rugo. Mvuka mu 2001 ngewe. Ubwo rero kumbyarira mu rugo mvukana uburwayi, ntago bari kunjyana kwa muganga, n'ubundi namaze no kuvuka bari kubaca amande. Yego. Hanyuma rero nyuma ubwo burwayi ndabukomeza, ariko bakajya bampamurira imiti ya Kinyarwanda, ibiti bahiye, bakama ariko gukira biranga. Nkomeza kubana nabwo biranga, ndetse bigeze aho mama wanjye biramurenga. Bimaze kumurenga, urumva imbere yanjye hari hari abana bane. Avuga ati aho kugira ngo uyu mwana rero anigira abandi bana, kandi nagombye kubacira inshuro, uyu nguyu umwe reka mureka apfe, n'ubundi yanze gukira, reka mureka apfe n'ubundi ndera abandi. Yego. Nibwo rero ngo bagiye, n'ubundi narapfaga nkazuka kubera ubwo burwayi, nashiragamo umwuka. Ariko hafi y'iwacu hari umukecuru, ndamushimira cyane, wenda ni nawe nkesha ubuzima bwanjye usibye Imana. Akajyaza akababwira ati uyu mwana ubwo akunda gupfa akazuka, ubwo ahorana uburwayi, mwe guhita mutabaza ngo yapfuye, ahubwo mugende mumushyira ahantu, we araza guhembuka wenda ku bw'amahirwe. Ngo bakagenda bakanshyira ahantu, n'ubundi bazi ko napfuye, ariko nyuma baza kuraba bagasanga kuko akagarutse. Yego. Nyuma rero bikajya bibaho inshuro nyinshi, mama arangije ngo aragenda akira hakurya y'iziko, urumva kera batekaga mu nzu. Yego. Agenda azana imbagara, imbagara sinzi niba babyumva, urwiri rubisi bahinze ahantu. Aracana, ariko icyo gihe papa ntabwo yari ahari, yagiye mu kazi n'abavandimwe banjye bagiye mu mirimo itandukanye. Amaze gucana anshyira hakurya y'iziko kugira ngo wa mwuka muke wanjye mpumeka uhure na wa wundi wo bacanye. Hanyuma unzibiranye, noneho mpfe birangire, arira abandi bana be neza. Yego. Ntago ari uko yaranyanze, ahubwo byari byamucanze, abantu bose baramwanze, nta muntu umuha inshuro kubera ko muri ubwo burwayi bwanjye nacishaga hasi no hejuru. Bumva icyo ndiye cyarasohokaga cyangwa nakiruka. Ubwo rero biba ngombwa yuko afata umwanzuro wo kunyica gutyo, noneho ngo mu kubikora papa byasaga n'ahageze hafi yo mu rugo. Araza aravuga ati anjabura hakurya y'iziko. Aravuga ati uyu mwana mwe kumwica igihe kitaragera, nimumureke n'ubundi ntabwo ariho, ahubwo azipfisha, mumureke n'ubundi ntabwo azabaho, ariko mwe kwishyira aya maraso n'ubundi dore mbese nta buzima nari mfite. Igihe cyaje kugihoro bibaho gutyo, urumva ntibagiye kunkingiza, njyewe ureba nta rukingo na rumwe mfite rw'abana. Nta rukingo na rumwe, za zindi batera abana zose ntazo nzi. Urukingo nzi ni urukingo rw'inkondo y'umura, banteye niga mu wa gatatu nimba atari mu wa kane primaire, hanyuma n'izi wenda za covid nizo nkingo zirimo mu mubiri wanjye. Nyuma rero byaje kugomeza kugorana ngo haza umuntu w'umukecuru umwe, warababwira ati uyu mwana rero yanze gukira, ariko hari umuti ntekereza nabaha mukawumuha mukareba ko hari ikintu byatanga, tari kuragoye muremera nyine guhaba. Barangije ngo mama aravuga ati se n'ubundi ko yananiranye yanze gupfa, utubwire tuwumuhe turebe ko wenda hari ikintu byatanga. Yego. Umuti yabarangiye uteye isoni mu by'ukuri, nanjye ubwanjye iyo nkumvishe mpita niyanga nkavuga ni se ubundi kubera ikibi ibintu byabaye. Yababwiye sinzi wenda niba nawuvuga ko hano. Yego. Nawuvuga. Tubwire nta kibazo. Yababwiye ngo yabahaye umuti w'icyatsi. Bisanzwe umuti w'ibitatu w'icyatsi, aje ngo arababwira ngo bagomba kuvanga n'ama
ganga y'ihene ya mu gitondo ihene ikibyuka za nkari nyara hanyuma hari n'umwana wo kwa data wacu umukobwa ngo ugomba kuba kiri isugi nawe mu gitondo za nkara byukana bakabivanga hanyuma bakabima bamaze kubima rero bakajya babimpa buri gihe bakabona ariko ndi kuzuka babona ko umuti wakoze babona ndibondazuka bibaho igihe kiragera barabyihora ariko nubundi mukuba nazaho kubwo nari ndi mu myaka nka nk'itanu cyangwa se ine none mvukana ikintu bita inkorora inkorora ikaze kubera na ya miti no munda nkajya mbabaramo kubera imiti bampaye myinshi numva sinigeze njya kwa muganga munda akajya hanyu cyangwa rwari inkorora rimwe na rimwe nkajya no kwiyahura mu byobo babaga bacukuye nka by'amatoilette bataba barazikuyemo bakansangamo umutima wenda kurwa munda mbese ni narabuze urupfu yego noneho bakajya bampa rero ikiti bita umuyenzi ikiti bita umuyenzi sinzi niba mukizi umuyenzi ndawuzi jyewe barawufataga mu gitondo yabaga ari igikoma kirimo umuravumba noneho igihe cyose ncanye igihe cyose mu rugo bacanye batetse bagombaga kuba bafite uwo mukoni bakawushyira hirya yanjye bamara kuwushyira hirya yanjye ngiye nkajya nkushyira mu ziko ukamera nk'uhonze nkahekenye bikora kenshi saa tanda mu gitondo kumugoroba ariko nwa n'umuravumba niyo miti nayo ngiraho ingaruka mu nda nkajya mu nda hanjya igihe cyose nkumva mu nda haranjya banjyana no kwa muganga naho birananirana igihe kiza kugeraho imana navuga ngo irankiza inkorora irakira iroroha noneho rero aho niho noneho nahuriye n'ibintu bikomeye cyane namenye ubwenge nsanga mama arwaye yego nsanze mama arwaye ntago mu by'ukuri twese twe tuzi indwara yari arwaye twese mu rugo turatarara ariko ariko reka ngo baze akantu gato watubwiye uburwayi bavukanye ariko nibyo tubwira no ubuhe uburwayi ntago bigeze babumenya nabo usibye uwo muti babahaye bakabona ndi kuzuka nabo ntago na n'ubu ngubu bataranashiramo umwuka papa niwe wapfuye nyuma njyaga mubaza nti mu by'ukuri mwumvaga ko ndwaye ihe ndwara yego kambwira bati indwara warwaye ntago twe tuyizi icyo tuzi gusa ni uko wasambaga ugapfa wamara gupfa tukagushyira nk'ahantu tukaza gusanga wongeye kubaho ariko ntago tuzi uburwayi wari urwaye yego nyuma rero nyine muri iyo myaka itanu namaze kumenya ubwenge nsanga mama ararwaye yego nsanze mama arwaye bakuru papa wanjye twebwe baragurisha amasambu twe dufite kugira ngo bamuvuze nawe yararwaye indwara z'inyamahanga baragurisha bageze bagurisha n'isafuriya nini tugira mu rugo dukura dusanga ari ubwo buzima turimo dukura dusanga inzu tubamo ni ntoya ntaho guhinga mbese ari ukubaho ubeshejwe n'imana igihe kiza kugera rero banjyana ku ishuri mu wa mbere no tujya mu bugande banjyana kwa hari mukuru wanjye wari uri mu bugande aza kunzana yarashakiyeyo aje kunzana njyanayo mbayo ariko mbayo mu Rwanda aho bari kuvuza mama ibintu byose baragurishije mama bigezo birananirana bamujyana muri famiye yo kwa mama we bari bafite akantu nyine abari bo bamwivuriza njye rero banjyanye mu bugande mbayo mbana na mukuru wanjye ariko igihe kiza kugera nabwo mvayo nabwo ku mpamvu itari nziza mukuru wacu wundi yaje kudusura aje kudusura hakaba hari umuhungu w'umunyarwanda nawe uba mu Bugande wari inshuti zacu aho ngaho mu Bugande ariko yaramwifuje ko yamugira umugore arangije rero ageze mu rugo turaganira turateka turamugaburira ubwo nabanaga na mukuru wanjye noneho muramu wacu ubwo umugabo wa mukuru wanjye ajya kumutembereza ndabyibuka ahantu bita Kabarisa mu Bugande kugira ngo amwereke n'imisozi ariko bwije tubona ntibatashye tubonye badatashye rero turahangayika tugasaba abantu bagiye hehe hashize umwanya bigeze nka saa yine z'ijoro twumva muramu wacu araje ubwo ni muramu wanjye we yari umugabo we yego aza se mukuru wacu wa mukuru wanjye we yari murumuna we ko mwajyanye mukamudatahanye bimeze bite ataraje asigaye nyuma atasigaranye na runaka twebwe tukomeza kwizera yuko ari buze noneho igihe kiragera bigera nka saa saba turamubura turavuga se uyu muntu wakatubwira ngo ari kumwe na runaka ngo bari kumwe ntacyo bari bubi twebwe natwe rero turabyizera icyo gihe kigeze rero saa saba dufata gahunda yo gusohoka kugira tumushake ubwo yari njye na mukuru wanjye turamushaka turamubura ariko buke mu gitondo turamubona dusanga ari kuri wa musore baraye barwana yashaka kumugira umugore ku ngufu atabishaka we barara barwana mu gitondo tugiye tubibonyeyo agiye kurega nk'aho wenda ubuyobozi bwo muri kiriya gihugu bwakaducira urubanza
we twebwe batubwira ko tugomba gutaha ubundi bibazo bigakemuka. Ubwo niko nanone nisanze mu Rwanda ubwo nari ngeze nko mu myaka 8 nsanga n'ubundi mu rugo nta muntu ubayo, bakuru banjye bari barataraye, bamwe baragenye agatari kwa bene wacu. Mama nawe aba bamujyanaga nko kwa muganga kamaro nk'amezi atatu bakamuvanayo byanze bakamujyana handi, igihe kiza kugera ubwo ntashye nsanga nta muntu uriyo, ariko nsanga yo muzehe wanjye. Nsanze muzehe wanjye ngiye na petit frère wanjye turabana, papa wanjye amafaranga asagwe yagemuriye mama akajya yatuzanira akaduhahiramo ibyo kurya by'ibijumba biciriritse nyine tubaho muri ubwo buzima. Ubwo nibwo bahise banjyana no ku ishuri. Yego. Ngiye ku ishuri rero ntangira mbu wa mbere mfite ubwenge, ariko nanone narigaga natanka buri kintu ndya nsarikanye cyane, ajya kwa kaka nabo bakavuga ati se turarera mama wanyu tugire kumufasha namwe tubafashe. Bikananirana inzara iratwica kugera ubwo twafataga umunyu tugashyiramo amazi tugasigenda gusoroma imboga bita insaga. Insogo ziriya barya ari imitura ngo zivura n'igifu, niko numvise. Tugakoza muri ya mazi twatobye mu munyu, yego, ubundi tukarya. Ubwo buzima tububamo, muzehe icyo asaguye akaduha, yego, hakaba igihe atashye avuye ku kazi yakoraga zahabu, muri urindo abantu bakoraga zahabu niho yakoraga, hakaba igihe atashye bagahita bamubwira ko agomba kugera kuri mama akamugemura n'amafaranga wenda cyuye kwa tundi duke yakoreye, akarara agenda mu nzira natwe tukarara mu nzu twenyine. Ubuzima bubaho burakomera. Igihe kigeze rero haza umugore, navuga ngo ni mwene mama ko n'umugore wo kwa mama wacu. Yego. Uwo mugore nawe yanyigishije isomo, nagiye kubona mbona araje aravuga ati rero wowe w'umukobwa dore ugiye gupfa nabi, ngwino tujyane mu rugo nkurere, urajya ubana n'abandi bana banjye. Ngezeyo nsanga urumva nimugeze mu myaka 8-9 nta kintu nzi na kimwe, nsanga akazi kose ni njye ugomba kugakora. Hari ukwahira, hari ugutashya inkwi yarengaga, hari ukujya ibimirimo myinshi no kuvoma. Nono kuvoma navomeshaga iriya bido bita rukara, sinzi niba abantu bayizi, mfite iyo myaka. Noneho kubera kuyikora ntayishoboye abantu bakankorera, hano mu mutwe harimo icyena cyaciwemo n'iyo bido, kuko na myenda nagiraga nagendaga kujya kuvuma nk'epfo iriya, nkaza nkagera mu rugo ibido yanyishe ku zuba rimeze nabi, kwikora mva ndagenda ndamugara ndagenda ndagwingira. Yego. Muri ubwo buzima kandi nabagamo ntago nagiraga icyo kwambara. Urumva ko navuye mu rugo njyayo nari mfite ikanzu imwe, hari amakanzu ya kera yo mu cyaro yabaga ameze nk'ibirangiti afite ibifuka hano, bayaguraga nka 200 cyangwa 300 abayo menshi. Yego. Iyo niyo nari mfite, niyo nakoranaga ibyo byose. Ariko igihe kiza kugera yakanzu irasaza ishaje, ukenyera cya kindi cyo hasi cyonyine bikajya binanira. Ubwo niko mama we arwaye, wa musaza wanjye nawe sinzi iyo yasigaye, sinzi aho yagiye. Mama we bakatubwira bati uyu munsi arapfuye, bajya kuri batarazutse, urumva yararwaye indwara z'abanyamahanga, baravuje ahantu hose byaranze. Yego. Igihe rero kiza kugera iyo kanzu imaze gucika urutanzi rwo hasi, mburi kintu nambara burundu, kandi icyo gihe naranigaga mfite ikanzu imwe y'igitise. Fata hari aho natoraguye agatenge, kwa kundi abamama bambara igitenge kigacikamo hagati, ako hasaba ariko mfata ndagakenyera, ako kantu naragakenyeye ahantu nagakenyere n'ubu hari ibara. Hari ahantu nagakenyeye kuko karagiye kaba nk'uruki ku buryo ukavuna kakavunika. Ntabwo nari mfite ikindi kintu mpinduranya, ni ukuvuga ngo nakajyanaga kuvoma nkajyana gusenya nkakararamo bugacya nkarimo, kuko ntabwo nari kugakuramo ngo noge ngo mbone ikindi kintu nambara. Yego. Ubuzima mbubamo, umugore nawe akajya ambwira amagambo asesereza, nagira ngo ndarakaye nk'umwana, akambwira ati urirankaza se wizunguza, ugira ngo mama wawe bavuga aracyariho. Mama amaze gupfa kera, ubwo mama yararwaye cyane ko ntabwo yapfuye. Mama turabana ngerageza, igihe kiza kugera rero ndatoroka. Ubwo ndi kuvuga muri make nibirebire, yegereza mikoro, nibirebire ndi kuvuga muri make. Yego. Numvi umunsi umwe ikintu rero cyatumye ntoroka, nakundaga kwiga cyane, nangeze mu mwaka wa gatatu kandi nabaga uwa mbere, nkunda kwiga cyane. Bwarakeye mu gitondo arambwira ati ugomba kubanza kujya kuvoma amazi mbere y'uko ujya kwiga. Aho hantu twavomaga hari kure, habaga ingunzu, n'ahantu hari igishanga kirimo amazi bakita urugezi.
noneho ndavuga nti se imvura yaramutsirwa arambwira ngo ugomba kujya kuvoma amazi hanyuma ukajya ku ishuri ndabyanga byanze rero ahita kinga yakanze najyanaga ku ishuri arabikingirana amaze kubikingirana ndeba ukuntu nari umuhanga noneho ku ishuri nari chef 10 barangije chef 10 kubera ubwe nari nzi ubwenge yego barangije ndangije ndahagarara ndiyumvira ndavuga ariko semana ubu ngubu ntahe busa koko ngiye kuvoma tsibishuri kandi wasibaga ku ishuri bakagukubita kubyo yagiye bamkubise bamvuna runo rutoki ndangije rero nigira inama yo kuvuga ati reka ngiye ku ishuri wenda wabona nize cyangwa se wenda nirihohoterwa ndimo wenda nkabona uko ndivamo ngenda ku ishuri nambaye kagatenge nari nkenyeye hasi na kakantu kwejuru kasigaye yego maze kugera ku ishuri ndakomanga tica sohotse arande bavuga ati se noneho urasaze uri muzima ariko ndira amarira menshi n'agahinda kenshi narakaye anjara ndamubwira nti mu rugo banyimye imyenda bakingiranye ro mpitamo kuza ku ishuri aho kugira ngo ejo nzaze wirwa nkubita nahisemo kuza ku ishuri kugira ngo nyine ntasibe yego arangije anjyana mu nzu mu ishuri ndigara n'abandi banyeshuri ko bakatseka bakanyihunza kubera bya byenda nambaye yego amasaha aragera ndataha ariko hakaba hari bambwira ko batagomba kunyandikira urupapuro rumubwira ko ibyo yakoze ari amakosa ahubwo ko ngende butahe bazarumwishyira kugira ngo ntagera mu rugo noneho akanyice ndangije ndatangeze mu rugo nabwo ndakubitwara nukambwira nabi na mbese ambwira amagambo menshi akomeretsa igihe kigeze rero ndatoroka yego ntorotse ntorokera kwa kaka ahantu mama yararwariye iyo bamujyanaga kwa muganga bamujyanaga yo bamuvanye kwa kaka kuko kwa kaka niho yabaga kuko twe ntago bari kumuzana mu rugo nta muntu wari kubona umwitaho aho kwa kaka yitabwaho gaho n'umukecuru we n'abandi bantu bene nyina akaba ariho bamusanga nonorokeye kwa kaka uwo mugore aza kunshakayo rero aje kunshakayo abanza kugera mu rugo ngo arebe ko nongeye gutaha mu rugo arambura ahita aza kwa kaka yego aje kwa kaka nsangayo aramvuga ngo ukuntu ngo nananiranye ngambwira ibintu nkabyanga ngero najya kumusubiza ikintu gatigita kiza kuvuga bikananira nashaka kuvuga ni aramvunisha nkoresha ibintu ntashoboye kandi nanone ambwira amagambo mabi nkabura ahantu mbihera kuko mama yararyamye nkahariya kaka nawe ari umukecuru nonoro buragica amaze kuvuga ibyo byose ndamugana ngiye ntago nshaka gusubira kubera ukuntu amfata aramvunisha arankubita ambwira amagambo akomeretsa ambwira ko ngo mama atakiriho ngo ngomba kwicara hamwe nkakora ngo nkakomera ndangije rero mu rugo kaka na mama barabyumva nuko mama hantu yarari arambwira ati mwana wanjye emera usubireyo kuko nudasubirayo n'ahandi hantu uri bube ntagura abangaha ngo tuhabane kubera yuko hano ndi nanjye mpabaye kubera yuko ndi uwabo rero wowe taha usubireyo byibuze nubwo akuvunisha akagukoresha iyo mirimo yose akakubwira imirimo amagambo akomeretsa byibuze urarye yego ndangije ndarira ndavuga ntago ndi busubireyo kuko ninsubira none hari bunyi cugona natorotse arangije bakomeza kungira inama na kaka ageze aravuga ati rero nudasubirayo icyambere n'ugi wanyu n'amatongo na muntu bayo na wa mwana wabagayo ntawuriyo yego na papa wawe aba mu kazi iya hanigiye akarayemo niya tashya aragenda akaryama bugacya agenda ese uragenda ubeyo uzacirwa icuro nandi uzabahute uzarara se hari wenyine twe dutuye ahantu habi hatera umva ahantu habi cyane hafi y'ishyamba kandi dutuye twenyine ndangije ndataha nyine ndabyemera ariko mfite agahinda kenshi nta ngenda nivumanga ngeze mu rugo noneho rero noneho nibwo nabonye ishyano arantuka kuko yaravuye kwa kaka abonye yuko nta hantu ho guhungira mfite yego nahungiye kwa kaka none naho mpungiye nta buzima buhari no mu rugo bari bamubwiye yuko kwanza we yari yanabanjeyo yari yabanje kujya kuraka ariho ndasanga nta muntu uriyo ndangije rero niko gusubirayo yego nsubiyeyo nanone bikomeza gutyo ariko ubwo noneho birarenga akajya mbwira nabi akajya ntuka akajya mbwira amagambo akomeretsa kubera ko yabonye ko nta kirengera mfite igihe kigeze rero noneho ndatoroka ntoroka noneho ntinatorokera kwa mama kwa kaka kuko nari nzi ko noneho cyagiye baranyirukanye ubu noneho ubwo ninsubirayo
nagahinda nasigiye mama kuko nta no kuba ndi kwerera ubwo bakuru banje bandi umwe yarashakiye Uganda twari twaramusizeyo abandi baragiye mu mutara baratatanye mbese buri wese yibanukwe nta muntu ba mu rugo kubera nta kintu cyari kihari yego tangije ronda ta nibuka ko natashye ari nka sa yavuye mu rugo aziko ndi buje kwiga ikigoroba asigambwe imirimo yose ndi bukore ndaje ngenda karaba nambara yakanzu bya kagatanyu kikanzu na gatenge ndabisiga tangije ndakara mfata yakanzu nigana ndataha njya mu rugo yego ngeze mu rugo nsanga papa riyo arambira ati se kutashye ndamugana ngiye byanga byakunda sindi busubiro nanagaruka no kunzana ndi burare hano yego kubera yuko nubundi kubayo ni nko mu rupfu nakoraga ibintu byinshi ntanashoboye naragwingiye nta abantu abaturage bakajya bahaguruka bagatabaza akavuga ati uwo mwana ukoresha gutyo hajya ngo nuko nyina tariho ni ngombwa ngo umukoreshe gutyo kandi yarakiriho mama wawe mama wanjye yarakiriho mama wanjye yarakiriho ariko arwaye cyane rimwe tukumva ngo arapfuye ubundi bakamubika ngo birarangiye mukanya tukumva ngarahembutse ari ubwo buzima ndangije rero mu gutaha nubundi nkajya njya kwiga rimwe nkatanga asanga nkisanga mu rugo ngenyine na nkataha nkajya wenda nko kurya imisigati ibigorigori akaba ariyo ndarira ubundi nkataha imvura yaba iri kurwa nkagira imana hari ukuntu kubera ahantu batacinda indinganire cyangwa se n'indinganire hari ukuntu umukingo utenguka barahinzeho nk'ibijumba yego ubundi ibijumba bikiyanika iyo byanitse nyine nanyuragaho nkabifata nkagenda nkaronga nkahekenya ubwo akaba ari byo ndarira nyine cyangwa se muzihakaza akajya nko guhaha n'ibijumba ubundi tukarya yego noneho igihe cyarageze rero na petit frère wanjye araza noneho n'undi mukobwa nkurikira nawe araza turabana noneho abari uturera abari uducira inshuro twebwe twiga twe twakomeje kwiga na petit frère asubira mu ishuri turiga ariko mama n'ubundi ari rupfuraho yaranze gupfa yaranze no kubaho imiryango rero kubera ubushobozi bwari bushize isigara yita kuri mama twe gusira dute kandi na mama kumwitaho no kumuha haba ni ukumufasha umuganga babonye bakamujyaho nko muri za Burera za Butaro na Uganda akagenda nyine akabayo igihe cyazagera bakamugarurayo none twebwe rero tuba muri ubwo buzima tububamo turangiye noneho ngeze nko mu myaka nka 12 yego 12 ubuzima burakakara biranga aribwo nigaga mu wa kane nari umuhanga cyane aho hantu hose nubwo nahuraga nibyo ngibyo ariko nabaga wa mbere nkunda kwiga kubi kuko numvaga inzozi zanjye nzaba umusirikare cyangwa umupolisi nibyo bintu numvaga nzakora cyangwa se nka umukinnyi w'umupira yego bibaho ubwo niga mu wa kane byari kwiga kabiri hajya niga ariko byagera saa 9 umutwe nkagira ngo ubwenge babukuyemo hahita ntekereza ndararira iki yego ese ubu noneho ko ejo wenda nariye ibijumba nakuye mwa runaka byaguye ubu se noneho papa we arabona nyine imiti mu ubwenge bwita bugenda kwiga wapi atangira gutekereza rimwe nkasohoka nkataha nkagenda nkafata hari igihe navaga no ku ishuri nkanyura ahantu abantu bariye ibisheke bano bantu bariye ibisheke mu kanwa bya bindi bataye njye nkabifata nkongera nkakuramo amazi kugira ngo numve ko wenda mu nda hari ikintu cyazamo ubwo nkataha haba hari ahantu nzi hari nk'igisigati cyangwa hari ahantu hari nkure y'ibijumba nkagenda nkajya gukuramo ya mitutu imera ku migozi hari ubwo umera ku mugozi batabye hari n'ubwo umera ku kijumba hari imbura akaba urimbiye n'imigozi itanu utarabona n'ikijumba utarabona wameze ku kijumba yego ubuzima bubaho igihe kigeze noneho na mukuru wanjye wo mu Bugande nawe urugo ruramunanira arataha n'uwundi mukuru we wa wundi nawe yari yarashatse ariko nawe urugo ruranga arataha amaze gutaha rero baraza mu rugo bamaze kuza ntihaca igihe kubera umubabaro n'intuza n'agahinda barongera barashaka turongera dusigara mu rugo twenyine none icyo gihe bigeze mu wa gatandatu none numva mu ishuri kubera ko numvaga n'ubundi sinzakomeza kwiga n'ubundi ndi kwigira iki mva mu ishuri yego mvuye mu ishuri rero noneho mfata isuka gukora iwacu bakoraga kuva mu gitondo kugera saa 8 kubera ukuntu nari umwana nanagwingiye
nkajya njya guhingana n'abandi bakozi ariko ngiye bakamemba 250 ku munsi kuva mu gitondo kugera ku saa 8 abandi babahemba ngahe abandi babahembaga 600 icyo gihe yego abakuru nyine ngiye bampembaga 25 kandi nabwo ntibaguhembe buri munsi byasaba gukora icyumweru kugira ngo baguhembe bajyaga guhembesha kuwa gatandatu yego ubwo buzima mbubamo izuba rikajya rinkubita umva nkava gukora nubundi na nyasizeho na ya 250 nkagenda nubundi nkakora kwa kundi nkada kujaga cyangwa se nka tukafata nanone za nsogo tukarisha amazi tukaryama noneho igihe kigeze aho umunsi wa mbere njya gukora wo nabanje gukorera isuka isuka nyikorera icyumwe ibyumweru bibiri kugira ngo bayiguhe kugira ngo bayime kuko isuka yari 2500 agomba gukora ibyumweru bibiri kugira ngo mbone isuka ubwo icyo gihe nari maze mpinga natiraga abandi abandi baturanye babwamwe ama isuka nkajya gukora noneho maze kubona isuka rero noneho nkajya ariyo nkorera nkajya nkora nkabana na musaza wanjye nkamuhahira mukuru wanjye nawe ubwo tugafatikanya ariko igihe kiza kugera noneho ubuzima nanone buranga yego bumaze kwanga biba ngombwa yuko buri muntu wese ajya ukwe agiye ukwe njyewe rero kubera ya miti bampaye mbere nkiri umwana n'ubuzima nakuremo bushaririye nari umugome pe nari umugome mpora ndakaye bongeye kunyita bajyaga banyita umuhungu ubundi kubera ko nabaga ndakaye mfite umujinya ahantu hose nice nkaba ndakaye meze nk'umuntu urira noneho bakajya banyita ngo umuhungu biragenda binkora binkuriramo nkora ndi umurakare nkubara numva ko nta muntu mwiza waho tukajya kwa kaka bakatwirukana tukajya gukora ahantu bikanga hakabigiye utashyuta na gukiye kubera inzara yego yanze igihe kiza kugera rero noneho mama amera nk'umuntu worohewemo gakeye amaze koroherwamo gakeye arataha ataha icyo gihe ari mu gitondo ariko mbana na petit amaze gutaha mu gitondo araza twongera kuvuga izina mama urumva ko nge nagize namenye ubwenge mbona mama arwaye yego ubwo buzima bwose nabubayemo ntago nari nzi kuvuga ngo mama nabonaga ari nk'ahari ari nk'umurambo araho nta kintu na kimwe yamarira yego igihe kiza kugira rero nyine atashye turongera tuba nk'aho twihurije hamwe tumaze kwihuriza hamwe ariko ubwo nabwo ntiyakoraga kuko urumva yarakirwe nubwo yarabonye umwuka wo gutahiwe papa akajya akora mukuru wanjye niwe wari utarashaka uwo nkurikira nawe agakora bagafatikanya bakaturera ariko ubwo n'ubundi ishuri sinari nkirigiyemo n'ubundi nari nkikora ya 250 igihe rero kiza kugera noneho mama araremba araremba aratubwira ati icyo gihe yari yaratubwiye ngo yarorohewe yajyaga atubwira ngo afite igisimba mu nda akatubwira ngo iyo ariye kirazamuka kikajya mu mutwe iyo ashonje kiraza kigateka amara mu nda akumva inzara ariko akumva inda n'ubundi iracyari byimbye noneho ubwo barat niba navuga ngo abarozi baratwisinya pe babanza kuroga mukuru wanjye ararwara nawe araremba ageze aho aranapfa baramubika ari nagiye ku isoko kugura umwenda ndaza ngeze muri karitsiye barambwira ati mukuru wawe yapfuye aho gase mukuru wanjye wapfuye nuwe ati runaka ati yapfuye yego ngeze mu rugo kuko nsanga yarambaraye nta kireba amaso arareba ariko ntahumbya ntiyumva mbese ameze nk'umuntu wapfuye yego umuntu araza aratubwira ati se ubundi yafashwe ati turamubwira ati yafashwe aruka acisha no hasi noneho aratubwira ati mugende mugure isukari mujye muyimuharigate mumurigatishe ku rurimi muyishongeshe mu musuke mu kanwa turabikora ariko abantu bakavuga ati yarapfuye nuko yanze guhwana ako yarapfuye amarabira ntabwo yigeze arwara yego igihe kiza kugeraho noneho arahembuka ariko uwo munsi yari yafashwe noneho mama we byari byakaze nawe avuga ati ndababara mu mutwe inda ndumva indya bibaho mama ararwara bitangira ubwo atarwara atarya noneho wa wundi wari wapfuye we afata agatege arazanzamuka dutangira kwita kuri mama araremba kurya biranga aragenda mu buriri uburyo bamukuyemo ari kunuka mu kanwa kubera kudaheruka kurya byaramunaniye papa nawe mama wanjye yari umugore wa kabiri yego yari muto apfuye afite imyaka 47 papa wanjye we yari umusaza ko yarafite undi mugore yarafite imyaka yaramurusha imyaka 27 yo urumva papa wanjye we yarashaje cyane yego noneho rero mama ararwara ariko kubera ko mbere
mbere dusubiye inyuma gatoya mbere ba arwara bajyaga bamvuza mu kinyarwanda akabwo bagiye aho bakoresha amahembe yego abazimu icyo gihe tujyamye mu nzu tukajya kumva ibintu hejuru y'amategura biri guhekenya amenyo tukumva ibintu hanze biri gukomanga ku rugi kumbi ngo ni imyuka mibi ngije gukura uburozi ngo bari barashyize mu rugo nyine muri icyo gihe nabanaga na musaza wanje mu rugo ibyo twarabimenyaga rimwe na rimwe umuze akavuga ati mwicare hamwe adore mama wawe hari ahantu bamujyanye bamubwiye ko babaroze gutya na gutya imbere y'umuryango n'ahandi none rero bohereje abakuru ngo baze kubikuramo mwicare hamwe tukabona papa afashe ikirago ashyize amafaranga ku kirago yego twebwe tugacunga turebe abo bakurambere baraza kuyatwara tukumva nko mu kanya gato tukumva nk'ubwenge buragiye twahumuka nk'akaga kagahuha twahumuka tugasanga y'amafaranga ntayo ibyo bibaho nyine icyo gihe rero noneho naringeze aho mama rwaye bakamubwira ati jya kwa muganga akavuga ati rero igihe nagendeye nagiye ahantu henshi bakora imigenzo y'abazimu nagiye mbese mva aravuga ati ni henshi nagiye bankoreraho imigenzo bavuga ko ndwaye uburozi bakajya bohereza ibihembe mu rugo bikaza bikajegeza inzugi bikazegeza twumva hejuru y'amabati biri guhekenya amenyo rimwe na rimwe akaba ari byo bibaza imanira ahantu bagiye kuvuza nyine mu myuka mibi bayijyamo icyo gihe mama afata umwanzuro ko atazabisubiramo atazasubira kwivuza muri mu kinyarwanda aravuga ati ahubwo umuntu wagira icyo amfasha yanzanira abantu basenga bakansengera yego tukazana abanyamasengesho n'ubundi muri icyo gihe yari ameze nk'urohewe twarasenze turasenga na warasenga arihana aho yagiye ibimenyetso mbese ahantu hose yahuriye n'ikibi arihana arampe arihana neza icyo gihe rero afatwa noneho yanga gusubira muri izo mu bitaro by'abantu bavurisha imyuka mibi yego aguma mu rugo neza tubibona ko mama agiye gupfa ariko haza abantu bavuga ati rero uyu mubyeyi nagwa mu rugo bari bubafunge ahubwo mwebwe mumufate mujyane kwa muganga wa kizungu yego noneho nimugeza kwa muganga aze kurwa mu maboko yabo ariko yabavuye mu maboko papa bafata ingobyi wacu ni mu cyaro kandi urumva n'amafaranga yo kugira moto ntayo kuko ibintu byose twitwaragurishije ari nko guhera kuri zero bamuheka mu ngobyi bamugeza ku muhanda yego bamugeje ku muhanda bamugeza kwa muganga none icyo gihe kuko mukuru wanjye yari akirutse ariko nabwo ntabwo umuze wo kuba umuntu yari yapfuye ntabwo ari wakamuvuyemo abaringe babwira ngo njye kumurwaza yego uwo munsi rero ngiye kumurwaza nibwo nahuye n'ikintu kubera ko nanjye ntazigera nivuza mu barozi nibwo nahuye n'ikintu gituma kwiyakira byaranze ni iki umunsi nagiye kwa muganga kumurwaza nibwo nanjye banduze ngiye banduga ubuta ibyo bita ngo nimba ari ibihadikano ibitegano ngo ni ibiki ni uburozi bagutega amaguru akabyimba n'amaboko cyangwa se ushaka gupfa cyangwa ukabibana nabyo yego uwo munsi rero nibwo babimpaye ndagenda ntibyahita binjyamo ngo bingaragaze ko byangiyemo ahubwo nagiye kwa muganga ngeze kwa muganga mama ndamurwaza ariko biranga bamuha imiti yose ishoboka biranga barongera bagurisha n'ahari hasigaye ku rugo biranga abavandimwe barongera baraza barateranya abavandimwe biranga neza burundu yego njyewe muri icyo gihe kurya bihita binanira ngiye mbanza kugira ngo ni imiti yo kwa muganga ariko ntabwo yari byo mu by'ukuri n'uburozi bwakwiraga mu mubiri wanjye noneho ngenda ngo noneho no kuryama n'umurwayi nari kurwaza birananira najya mpaguruka nkitura hasi umunsi umwe nikubita hasi rondahwera banjyana muri koma uwo murwayi ari aho nawe ntarya ameze nk'umupfura aho ntavuga ni ukweguruka muha serume ubundi ukongera ukaryamisha ngiye noneho banjyana muri koma ntavuga ndi nk'ikiragi kandi ubwo mu rugo umuntu wese marange mbese ibintu byawe iwacu ni nk'imeruka yego noneho banjyana kwa muri koma bampa ikinini barambwira bati rero nitukomeza kuguha bampa ikinini kigabanya uburibwe mera nk'umuntu uzanzamutseho gato barambwira bati nitukomeza kuguha imiti ya hano ku bitaro bikuru urumva mama bari baramutransfer baramujyanye ku bitaro bikuru barambwira bati nitukomeza kuguha imiti murishyura ijana ku ijana kubera ko ubwo nari nagiye kurwaza nta mituweli najyanye noneho rero ati iyanda yande cyangwa ubwira iwanyu
bahamagara iwacu ngo banzane ba muzehe wanje na ba petit frère cyangwa se famille yacu izinkure kuri ibyo bitaro injyane ku bitaro bitoya kugira ngo ariho mpera yego bahera bamva bamvura bangeze no naho ngaho mama yarari na amafaranga ya moto nta kintu mu byukuri kandi ni kure none ntibaraheka no mu ngobyi ngo bangeze kuri ibyo bitaro yego hari umubyeyi witwa Marene wanje ndamushimira cyane nabandi bavandimwe mu muryango wacu bankwe kuri ibyo bitaro bamfashe mu maboko umwe arafasha ha ku ruhande ndafashe hano ndafashe inyuma basunika yego kugira ngo tugere kuri ibyo bitaro naraye mu nzira inshuro eshatu kwaragendaga babona ndarembye ndasambye bakankira hasi bakancumbikirisha hafi aho tugeze noneho bakajya mu rugo kureba abana basize ejo bakazongera bakaza bakahankura bakanjyana bangeza handi bakahandekera kandi ubwo kwandekera no kunjyana bakabandambika hasi yego ubwo nyine bakacumbikishiriza ngeze kubita baranjyana iyo minsi atirarangira bangeza kubitaro banjije kubitaro rero bapima bakabura indwara ariko nkababara nkumva icyo kikaza kigashuka kikagera ku maguru bakira mu mashuka nkashya bagafata amashuka yo hasi bakayatosa bagafata n'ejo bakayatosa bakanjyamisha gahita yumuka cumba umwotsi fite umuriro mbabara umubiri wose mbese wajyana indwaye nk'abazimu ubwo sinzi aho mama ari sinzi n'umuntu ndiho naje kuzanza mu kanyuma nsanga ari Marene wanjye yego banjyanye robama bakajya bama ku munsi ibinini 10 byo gucisha hasi kugira ngo bingabanyirize umuriro yego ariko bikanga nkashya nkagira noneho rero muri icyo gihe byose binteranira mu mutwe ibintu byose nacimo binteranira mu mutwe none ndwara kuva imyuna nkajya mva imyuna igashoka ikagira nkara hepfo mu bitaro bagakoropa bamara gukoropa mu mazuru akongera agaturika akava imyuna mu mutwe biraburenga numva ngiye nko guturika ngiye nko gusara bibaho naho bamara kwa muganga amezi abiri ubwo mama yaramaze kumera yo nk'amezi nk'abiri nawe n'igice kuko nkigera kwa muganga byahise bimera gutyo birasa naho uburozi babumpaye njya kumurwaza ko ninge muzima wari uri mu rugo yego noneho rero umuntu araza ngarababwira ati rero uyu mwana wanyu ntagandwa indwara kwa muganga bazavura ahubwo cyakora inama nabagira ni mumufate mumusindagize nkuko mwamuzanye mumukura kuri biriya bitaro mumutware mu rugo none ahubwo we mujye kumuvuza mu Kinyarwanda kandi none kwa muganga kugira ngo basezere umurwayi atarakira nabyo byari intambara yego baravuga batitse turabwira muganga ko umwana yakize turamubwira se ko kwa muganga ntibemera bano bavuzi ba Kinyarwanda kwakura umurwayi ngo ujye kumuvuza mu Kinyarwanda batise none turamusohora mu bitaro gute turabigenza gute turabigenza dute turi bumukuremo tuvuga ko yakize kandi umuntu atabasha no kugenda ntabasha kumenya hari ntabasha kureba turamukuramo dute yego baraza rero ni nkaho ba urabona gahato nko kwakunda umuntu aba yavunitse bakabyigingira bagira ngo ahaguruke barambwira bati tega amatwi neza yego ntumva ntago nenze ahantu ndi mu byukuri yego dore ntangwara bagusangamo hano tuhamaza amezi abiri dore rero ukuntu tugiye kubigenza uwo ugiye kwiyandayanda ubwire muganga ko wakize korohewe ugiye kurwarira mu rugo ari buguha imiti turajya tuguha mu rugo tuguha inkono no ntago turi buzana inkono mu bitaro wowe uragenda ufata ku bikuta n'utubona tugeze ku nkingi yo hanze tureta tuguterura barambwira ati rero kora umwitozo itoze kandi ni wowe uri bubivuga uri buvuge korohewe werekane n'ibimenyetso yego barambwira ati haguruka kuri ubwo buriri nahaguruka nkahirimo nagendera ku gikuta nkahirimo birabacanga yego mbese barahata muganga aje ambwira bati rero muganga urabona ko uyu muntu nta ndwara muri kumubonamo yego ariko kandi nanone turabona yafashe n'agatege reka dutahe dukomeze tumuhe iyo miti muri kumuha noneho wenda zakira yego kuko yafashe agatege muganga araza arambaza ati se urumva wakize koko mugiye gutaha muri bwa burembe naryashwe ryagiye nkavuga ni yego ndumva ndi koroherwa bo bagira ngo nuko maze iminsi ndyamye ariko mu byukuri ntago nari umuntu kandi noneho kwa muganga nta kintu bari kumara kuko byagaragara ko ndwaye uburozi naje kubimenya nyuma yego bara muganga aravuga ati none reka mbakorere raporo ibasezerera ariko rero uyu muntu nabagwa mu maboko mwamukuye hano muri bwirengera ibihano barabikora muganga akora raporo bampa imiti ndarya ubundi
ndasohoka nsohoka umwe amfasha akaboko nanjye kandi kakoko ndi kugenda nkakoza ku gikuta nyine nkishikamiza ngeze hanze rero nanone barongera bamfata ari batatu baranyura mu rugo bangejeje mu rugo hashize nk'ibyumweru nka bibiri mama nawe abwira umuvandimwe umuntu wari umuriho muri bene wacu ko iwacu hari hameze nk'ahazinye buri wese abukwe nta muntu n'umwe ufite mu mutwe havuga ngo naba ndihe bari bameze nk'abata mutwe kubera ubuzima bukomeye noneho ngabwira umuntu wari umurwaje ati rero dore aha ikintu cyonyine gisigaye ni inzu mwarakoze ibintu byose mwaragurishije ibaze kugira ngo bagurishe n'isafura nini twagiraga mu rugo yego aravuga ati rero ikintu gisigaye nimfira hangaha imodoka iribuze gutwara umurambo baragurisha iriya nzu kandi nibagurisha iriya nzu bariya abana nubwo birukanka bageraho bagataha bakayiraramo ahubwo njyewe ni munyure nimumara kunyura njye kurwa mu rugo kuko nindamuka nguye ahangaha imodoka iribuze gutwara umurambo ni iriya nzu bari bugurishe kandi noneho nibagurisha iriya nzu abana banjye nubwo batariho nabo nta buzima bafite baraba basigaye ku gasi yego ubwo rero babaganga barangara batonganya ko yari ameze nk'uwasaze kubera ububabare yapfuye yarababaye kubi arabatonga avuga ati none se imiti mumpa nta kimarira nta n'ikintu na kimwe nunguka n'ubundi ngomeza kuremba munsezerere ntahe ubw'amahirwe baramusezerera arataha ageze mu rugo rero tumbo ageze mu rugo bajye kumufata ku muhanda mu ngobyi ubwo tubaye abarwayi babiri na wa mukuru wanjye nawe yari yarashejengeye nta mbaraga gifite noneho muzehe noneho yarajye kuturera turi abantu batatu badafite ubuzima ntabwo nari mbashije kugenda nta kintu nari mbashije gukora nyuma twaje gusenga barambwira ngo tageti y'umurozi wandoze ngo aragambire kugira ngo amaboko n'amaguru ayavune mbikimuga kidafite ikintu cyikorera ndangije rero tugeze mu rugo ubwo habaga hagomba gusigara umuntu mu rugo abandi bakajya mu kazi yaba uwo papa noneho uwo muto wanjye na wa undi mukuru umeze nk'utariho bakaba bari mu rugo bagomba kutwanika ka kazuba ka saa tatu kugira ngo tukote bakadukura mu buriri ubwo nari mfite uburiri bwanjye kuko umubiri wose warababaraga nta muntu n'umwe wandaraga impande cyangwa se ngankoreho amaboko yari yarikunje amaguru yari yarikunje nta kintu na kimwe mbashije kwikorera yewe na mama ntacyo akajya mu gitondo akajya tubyutsa akatwanika hanze kazuba byagera saa yine izuba rishyushye akongera akatwinjiza mu nzu ukaba bagasiga nk'amazi hano ariko ukaba utayiha inyota ikankubita ikankubita ariko ntabashije guterura kakabido ngo nyihe amazi ubwo wenda yaba yagiye nko kuvoma cyangwa gutashya akagomba kuza kugira ngo umuntu ajye kuri tuwarete cyangwa se agire ikindi akora twe nta kintu na kimwe twari tubashije noneho hageraga igihe ngo bakabyohereza nkumva noneho bindiye kurushaho bikandya nkarira nkatabaza mama akambwira ati aha ndyamye ndagufasha iki ntabwo yarabashije kweguka ntabwo yarabashije guhindukiza umusaya nta kintu na kimwe yarashoboye no kurya we ntiyabibashaga nanjye sinabibashaga icyo gihe na kurya ubu ntabwo njya nkunda imyaka mibisi kuko icyo gihe narwaye ndi mu kwa munani hariho ibitonore kandi urabizi mu cyaro ukugemurire n'ibitonore n'ibirayi ntabwo n'ubu mbirya byaneye ku nzoka kuva icyo gihe ndabihaga ndabireka igero kigeze tuba muri ubwo buzima igihe kigeze mama wanjye noneho we araremba burundu no kuvuga we bikajya bimunana akajya aca amarenga ariko uko aremba yari umumama njya amwibuka yari umumama ufite ubyibushye mu rugero inyama zo mu mano zari zarazamutse zijya mu nda inyama zo mu maso ziramanuka zijya mu nda inyama zo mu nzara ziragenda ziteranira mu nda maze ndiba gutya nta kintu yabashaga kurya kandi agataka inzara ariko akaba nta kintu na kimwe yakoza mu nda yagikozamo akarataka ngo indira turitse yego bibaho njye bakajya banyitaho gutyo nta muntu ndara nawe ntaki nta muti kuko urumva mama yararwaye muzehe yirwa ashaka ibyo kurya nta muntu ari kunjyana kwa muganga uburozi mbana nabwo nanubu ndacyabufite bwo oya ndacyabufite yaba amaboko n'amaguru ibimenyetso birahari byinshi meze bite twereka turebe amaboko yanjye ntangana ningira gutyo urabona izi ntoki ntago zingana bigire turebe urabona runo rutoki yego ni runini uru ni rutoki yego ni rutoki urabona na hano harahari yego hano aha naho harahari ubwo iyo bindi ndya bizamuka biza gushya bimeze nk'ibi
biba bimeze nk'ibiri kunywa nk'amaraso hano amaguru yo amaguru yo nibirebere nayo mpamvu nambara ipantaro ubundi ndi umurokora ariko nkunda kwiyambara ipantaro kubera ko nisakirire ngo birarenze ndabona amaguru yarabyimbye reba hano amaguru yarabyimbye ubu ntago ari na hano ntago na cyangwa guhina gutya ariko ntago nashyiraho nk'umwana ibi ntago nshobora gushyiraho umwana iyo mushyizeho igihe kiragera nkaruha amaguru yarabyimbye biragaragara yego hano urabona ko ni henshi ni henshi na hano hari ibindi niba hanini nyine kugezamo hano ubundi target ngo yari yo kunzinga amaguru n'amaboko yo ubwo rero bibaho bibaho igihe kigeze mama wanjye we ndabyibuka turyamye yego yena urumva yari inzu ntoya tubamo yari icyumba cy'epfo bacanamo icyo hirya cya papa na saro ruguru twese turaranamo yego we rero bari baramushyize ku gitanda baramuteraga bakamushyira ku gitanda nge bakandaza hasi noneho ari nka saa saba z'ijoro sinzi ukuntu natoye agatotsi nkanguka mama ari kuvuga ngo arumva ngo ikibuno kirimo kirashoka arumva agiye guturika arumva mbese arumva ikibuno kirimo akatubwira ati mumfate yego ngero nta kintu nishoboye hari uwo mukuru wanjye hari n'uwo petit frère we nawe yarasubiye mu bugande yaragiye sinzi umuntu wamutwaye ngo ajya kuragira inka noneho barwana nawe saa saba yego yanga gupfa umutima wanga kugwa mu nda akavuga ati kibuno kiri kumanuka ndi kumva ngiye gupfa indira turitse kandi ho tukabona mu nda harimo ikintu kigira gutya kwakundi nk'ikintu nk'itungo riba rihaka kandi ubona ikintu kiri kuzamuka kizamuka mwanje yarafite ngo tukajya ubona kumanuka ikagera oya yo yari umumama w'igituku amaso avayo ahinduka igikara urumva yaragize ku rwego bamufata bakamutega amavi kugira ngo atarwa ashaka nko kwituma umwanda ntube wasohoka adakoresheje intoki ngo usoreyo urabona nk'umwana nk'iyo yarwaye yakomerewe sinzi ukuntu nabivuga yego ubwo iryo joro mama ararwana nimba navuga n'urupfu nimba navuga n'umutima ntago mbizi aratabaza arambwira ati akatubwira ati mwamba bariye mukama icyuma nkasatura umutima ayo magambo iyo nyibuka ku itariki 15 z'ukwa mbere 19 z'ukwa mbere kuwa gatanu ijoro ryo kuwa gatanu cyari kuwa gatandatu sha biranga kwihangana kandi reka nkubwize ukuri nta buzima nigeze mba mu bwiza butarimo ibintu bibabaje sinzi impamvu wenda bizagera aho bibe ariko nta buzima na bumwe nabayemo nafite ibintu bituma kenshi na kenshi natekerezaga no kwiyahura gusa icyo gihe ntabwo nari mbishoboye kwiyahura muri hari impamvu uriho hari impamvu ukiriho murakoze icyo gihe ho ntabwo nshoboye kwiyahura kuko ntabwo nshoboye kuva aho ndi nubwo mama yatakaga gutyo mureba gutyo nta kintu ashobora kumukorera arambwira ngo yakundaga kunjyana urumva nari umwana wa gatanu none nta n'ubuzima nari mfite ntabwo nkiri umwana bari bazi ko ntazabaho akambwira ati mwana wanjye wampaye icyuma nkasatura umutima ati ndi kubabara bimwe bitabaho arataka ageze kuvuga biranga ubwo indi ingana gutya amaso yavuyeyo mana we yarateye ubwoba cyane yego bibaho bukeye mu gitondo nk'uko ugiye gushira neza kuvuga yanze ari gukoresha amarenga aratubwira ati mwebwe muri hano hafi mwigire hino atubwira ijambo rya nyuma yego maze kutubwira ijambo rya nyuma ntabwo yahise apfa mukuru wanjye yararebye aratinya muzehe nawe agomeza amwiyegamije petit frère ntiyari ahari ubwo twabanaga mu rugo turi batatu n'akandi kuzukuru kamwe yego arwana n'umutima kuvuga biranga akajya asimuka kugira ngo arenge papa yikubite hasi apfe akavuga ati basi munzanire ikinini nicyo ndarya nkasita nsinzira kuko ndi kubabara ndapfuye neza birarangiye ngewe ahantu ndi noneho no kweguka no kuvuga ihangane bisaba ibindi yego igihe kigeze rero bigeze nka saa ubwo mukuru wanjye yaratinya arebye ukuntu amaso yavuyeyo arebye ukuntu mama ateye ubwoba ahita ahunga aragenda ubwo rero nibwo byageze nka saa saba mama aratubwira ati rero umutima wanze gucika yari umurokore ari n'umunyamasengesho aratubwira ati umutima wanze gucika ariko byibuze mumbare muhamagare pasiteri wanjye muhamagare marene wanjye muhamagare umudiyakoni baze bansengere ndabona ndi kuzamuka umusozi muremure kandi ndabona biraruhije biragoye ububabare ndi gucamo ntabwo bubaho yego
turabahamagara ahantu bari bari baraza bagera mu rugo nka saa munani barasenga mama arihana avuga mbese arihana avuga ati uyu munsi ntago ndabaho uyu munsi narwaye kenshi ariko none ubu napfuye amaze kwihana bakiva mu rugo bageze nka kugiriya cya kintu twabonaga kibyimbira mu nda kiraturika ahita aruka amashira cyari kimeze nk'icyaboze aruka amashira mama apfa gutyo yo ntago njya mbyibaje ko narabirebaga neza hume ku mwuka wa nyuma yo natangiye no gutora agatege kuba nakeguka nkareba umuntu urupfu yapfuye urupfu rubi apfa yabaye umukara apfa amaso yavuyemo yo apfa adafite isura apfa babazwa apfana imyaka mike apfana dukuze urumva ko umwana wa nyuma ariwe unkurikira n'ahantu nari ngeze kuba narwaza umubyeyi yego byanga byakunda yaragiye kuruhuka natwe tukamufasha mama wanjye rero ataha gutyo ari tariki 19 z'ukwa mbere kwa gatandatu amaze gupfa rero nono haje nono w'urubanza nono rumpiga kuko icyo gihe nari mfite ibitekerezo nari maze gukura kandi nono nari nakirwaye ariko ntekereza noneho ndakora iki ndabaho nte ubwo nubundi papa kuko bajyaga bavutubwira ko mu rugo hari amasanduku atatu baravuga ati isanduku ya mbere ivuyemo hasigaye abakobwa banjye nibo bagiye gupfa ahita twimura rero mbere twari muri Rurindo dushyira muri Gicumbi hano ku iseminari hafi ya Nyabugogo yego banyimura njye n'ubundi ndwaye n'ubundi urabona ko nkibifite deja n'ubundi sinzi niba bizanakira kuko natinye kujya mu bavuzi ba gakondo ntago nzi ibintu bankoreraho ntago nzi naravuze nti mana ni wowe uzanyura ntago nzigera njya kwiyandurisha muri iriya myuka ntazi no kubona ubushobozi nabwo ni ikindi kintu kirenze yego ubwo nyine bimetamisha gutya nayo n'andi mateka n'akazi nkora kubihuza birahabanye yego baratwimura njye baranyondora ubwo muzehe twiyarimutse petit frère yashaje gushyingura mama aguma mu rugo na wa mukuru wanjye hari n'undi washenye urugo nawe ari nk'ubwo urabona umuntu yarakomeretse ibyo bintu byose ukabicamo ukagira gutyo ukumva ko ugomba gushaka kuko nushaka uraburuhutse imiruho kumbe bya bwa buzima ufite bya bikomere ufite hari n'undi ubifite mwahuza urugo rukanga agaruka mu rugo gutyo rero turimukana tumaze kwimukana tugera hariya tumaze kuhagera muzehe we yarakuze muzehe yarakuze kuko yapfanye nk'imyaka 78 kandi mama wanjye apfuye ntago haciyeho byibuze haciyeho nk'imyaka 4 yego kuko muzehe wanjye we yapfuye muri uriya mwaka warangiye mu kwa kane tuhageze rero noneho habaye ikintu gikaze burya ikintu kiba uri umwana byanga byakunda wenda nubwo uba uri umwana hari ibintu biba ntunabimenye kubera nta makuru bifiteho ariko none iyo uri mukuru ari wowe ibintu byose biriho noneho nibwo uvunika cyane rero tuhageze mbo wa mukuru wanjye babakuru wanjye babiri hari wa wundi wavuye mu nzu ari na wa wundi utarashaka yego bareba ubuzima turimo twimukiye ahantu tutazi noneho na wa muryango wavugaga ati wenda mwakira utujumba mwakira iki turawusize tujya ahantu tutazi ibintu byose twaragurishije nta kintu duhagaze muri make n'icumbi turimo ubwo data yatwimuye agira ngo tudapfa natwe ahereye kuri njye avuga ati byibuze aba ngaba bazatarara babeho tuhageze rero kubera iyo mihangayiko yose bigira inama yo guhita bashaka ingo nakita karizimiruho rero yego rwa rugo hari abasore bajya bavuga ati ukabona umukobwa murashakanyezanya ivarise gusa ubu noneho njyewe cyangwa bo nta n'umwenda bari bafite n'imyenda byasabaga kubagurira ko ntaho yawukura yabuze n'icyo kurya ngo aragura imyenda ntabwo byumvikana abagiye gushaka baba bagiye gushaka bose kandi nabwo bashaka ingo z'imiruho bagashaka abagabo bafite abandi bagore abandi bagabo bafite abana nabwo ugasanga ni imiserero bakamara amezi abiri bakavayo ngero muri kwa kunyondora bahise bagenda ngewe ngira gute byandi mpaguruka ntagurutse kubera uburwayi ariko ndiyandayanda muzehe ntiyarazi guhinga yarazi gukora zahabu ahantu twimukiye nta zahabu zihari petit frère cyari umwana mu mutwe yewe nta n'uwamuha akazi ko guhinga yakoraga ya 250 noneho njya kwaka akazi rero ngiye kwaka akazi barakama ariko nabwo nkajya mpinga meze gutya kugira ngo
ibitomore bya bisinde bitagwa ku maguru yego nkajya mpinga nitere nyuma nyine kwa kundo kubitiza kutayegereye ariko nabwo amaboko bikanga ino cyaka ubwo mpinze naza guhinga nkaneza no muri zakomeje kuba gutya ibintu bimbana isobe mwicumba ati turabirukana kandi ngo nagombaga kuri icumbi yego hanaha kuko muze yararwaye igituntu muri amabe ya zahabu yakoraga yabikoranaga n'igituntu yo fata izo nshingano rero mfite uburwayi ndarwaye mfite akugahinda ka mama ugiye twimutse n'imva ye itarameraho n'icyatsi duhunga nkajya njya ku kazi rero nataha bakoraga magana inani aho ngo twimukiye twaseho ni mu bice byano mu burasirazuba bitandukanye ubuzima bwawo ntabwo bukomera nk'ubwo mu majyaruguru yego none nkajya njya mu kazi rero magana inani nkayacyura ubwo nari maze kumenya kuvuga ngo ndisiga amavuta urumva nari ngeze mu myaka 19 yego hafi 19 nkajya njya mu kazi namara kujya mu kazi nkataha nkakuramo nka 500 nkahaha yego nkagura umunyu nkagura amavuta yo guteka cyangwa se nkapfa no kubitogusa ariko nabwo guhaha ni ibijumba nkajya nko gusoroma ibiboga n'ahantu ntazi numva twe twari mu cyantu ntazi nkaza nkateka muziye hakarya na petit frère akarya rimwe na rimwe nkajya ngira umujinya kwa petit frère ntabyarazi wakabyuka akajya kwibungira ushaka ibyararya nge nkajya kwishyura inzu uko yari umubyizi yari gukora umubyizi mu cyumweru kimwe ukaba wishyuye umubyizi umwe mu cyumweru niwo batanga yego ibibazo birakomera no birankomerera nava guhinga nka gatara rimwe nkaryama nimuze ubundi bugacya amaguru ntayaterura ubundi bugacya amaboko ateguka n'ubu bijya bimbaho igihe kigeze rero nanjye mbona ko ngomba gushaka ariba ndavuga se ubu buzima ndimo buzarangira ryari none se ubundi ninjya gushaka se umuntu ndi bushake we ameze ati urumva kuba uri muri uwo muruho numuhungu uri bushake uri bubone wawe ndi muri uwo muruho muzubaka urugo gutese ariko ngiye kubaho kuva kera nahoze ndi umuntu utinda ku bintu nyine nareba ukuntu bakuru banjye babayeho ubwo muri ubwo buzima bakuru banjye yashaka umugabo bagatana yagaruka mu rugo kubana n'umusaza bikanga kajya kwicumbikishiriza nareba ubuzima bakuru banjye babanye yemo nkavuga nti si ubungewe nanjye ndashaka bimbere gutya muzehese wenda musigaye uyu petit frère se wenda basigaye nese nibo basohora mu nzu nzagirane bimbere ibibazo bimbereye ikibazo ndatekereza ubwo guhinga nabwo byari binaniye ahinga ngataha amaguru yagagaye ngataha amaboko yanze rimwe na rimwe ngataha ntanawe ucyuye ngezeho ndabireka rero mbivamo bivuyemo nigira inama yo kuza i Kigali yego nzi Kigali ariko nabwo batabishaka avuga si turabaho dute turapfa ndavuga ahantu ndi bugere amafaranga barampemba yego ndabanza mbake make mbe nyabahaye mube murya noneho nkore nimara kurya nimara gukora nzajya ukwezi ni kuzaga kuzura nzajya mbaha yego ndazi Kigali ahantu hambere nibyamera neza biranga nsubira mu cyaro nsubira none guhinga byanze kuko ntago nari kubasha guhinga aya maguru ntago ayahingana pe kuko no n'akazi nkora ko mu rugo yego nshimira n'umubyeyi tubana aranyihanganira nawe kugira ngo anyumve nabanje kumutekerereza aravuga ati ni nko kugufasha umva hari igihe mbyuka nk'amaboko yagagaye n'ubu ngubu ndumva urutugu ntago ruri gukora neza hari igihe mbyuka ntabasha kweguka najya nkandagira amaguru bikanga cyangwa mu nijoro nkarara ndibwa nkashyira amaguru mu mazi amaboko nkashyira mu mazi iko wapi yego ariko bwacya nyine kwa nanone akazi ko mu rugo bari akazi ko mu rugo nese gute umuntu wenda niyo yaba araguhemba 15 bye ushaka nyine urabyuka ukiyanda yanda yego ndaza rero ndakora ariko nyine ndabimubwira rimwe nkabyuka nagataye bikanga kambwira ati nta kibazo birekuraza gukora wumvishe bigabanutse noneho ngerageza ngeze i Kigali ho rero ngerageza no kujya kwa mbwango ndebe ko hari ikintu byatanga ariko biranga yego ubwo rero nibwo nabayeyo nyine muzee wanjye nkomeza kumurara gutyo ariko nanone kubera ko ayo nkorera no kuyamuha n'ibyo abakeneye no kuba ari wenyine noneho petit frère yageze haramuta asigara mu bukode ubwo nyir'inzu nawe nkamumenya nkamenya ikintu bisaba muzee yarageza
ikitunu kiramuzahazarwara n'impyiko n'umwijima ubuzima bubi bimuzehe arigendera yego ni ibintu byinshi ni ibintu byinshi nahuye n'inzara inzara ikakwica ukagira ibisuka buniri kukuzengurutsa none yarashize ntago yashize mbo wenda ntago ri kimwe kuko niyo waba ukorera 20 ushaka kuvuga ati niba wenda ku munsi ari 100 ngaye baramacu ushaka no kuyarya ariko nanone uwo mubyeyi tubana umva ubwo impamvu mvuga ko wenda atari nka mbere inza ku mpamvu y'inzara urumva ahantu mba pe chimira n'umubyeyi n'ubu yampaye umwanya bigoranye muri akazi babigoranye ampa umwanya usibye katazi n'ahantu nagiye wenda nagombaga wenda kubivuga ugasanga sinzi uko nabigenje kandi numvaga ngiye ari bwo buryo kuko hari giye bindemera mu mutwe nkumva ngiye nko guturika ntago inzara ntago ikinyica pe ntago navuga ngo inzara iranyica nyine nyica ni nkiyica abandi ntago birenze ibiryo nyine yubibonye urabirya ariko bitavuze ngo nka kera ntago bihuye n'ubu pe ubu wenda byibuze imisonga yagabanutseho gatoya ubwo rero nyine igihe cyaje kugera muze yapfuye yapfa ndi hano Kigali njya kumushyingura ariko n'ubundi petit frère wanjye nawe bibi bibazo cyakora we nanu baracyabirimo ubu niwe nyine uri muri ubwo buzima naho narindimo nabwo kugira ngo mu nzu wenyine ntaramenya kuvuga ngo wenda urumva abana b'abahungu hari igihe abaho nta kintu azi gukora ari inyanda cyangwa se ari umuntu nyine uri aho ngo kwayo uko ari n'abucura burya babucura ajya bavuga ngo sinzi ukuntu baba bameze birarangira nyine muze hararangira umuryango urazima ubwo nanjye ni gutyo nisanze mu kazi ko mu rugo ariko na n'ubu uyu munsi nkirimo ariko ibi mva ni burebure imvune nahuye n'imvune imvune ibaze kugira ngo wikorere ibidufite imyaka 8 iriya bidu ya rukara abantu barayizi ijyamo hafi amabidu 2 n'igice amabidu 2 ariko hano umutwe haracitse ikintu cyambabaje rero nk'uwo muntu uwo muntu wabinkoreye natekerezaga nti kera wenda n'inzaba umuntu muzima nzajya kumara mbwene ibintu wankoreye agasibye ariko nawe nyine Imana yaramumucyuye aritahiye ariko nahuye n'imvune nkura noneho n'ikintu kwambara ubusa gukenyera igitenge ahantu wagikenyereye hakibara ku buryo ugira ngo n'urunigi wahambitse yego ubuzima burakomera burakakara mva burancaririra ngera aho mba igitsire nkumva nzaba umusirikare ariko noneho kuba ntarize igikomere cyo kutiga cyo cyambereye ikindi kintu na n'ubu ngubu cyo kingiraho n'ingaruka burya abantu wenda bose bize ntago babonye akazi ariko iyo utize amarembo yose abafunze kuba ntarize byo byambereye igikomere bituma ntekereza ku buyobozi nari mfite icyo gihe muri iyo minsi nari umunya kuva mu wa mbere kurinda nsoza nari uwa mbere nkubonye ubufasha basura ku ishuri cyane mbonye ubufasha nkigera no muri Kigali yego n'umuntu wese wagiraga ngo ambaze inkuru ya nambwana ngewe cyane cya mbere wansubiza ku ishuri gusa ko n'ubundi ntago myaka mfite yatuma ntasubira ku ishuri yego nasubirayo ubwo nkaniga neza nkanafata wari ugeze mu wa kangahe navuye mugeze mu wa gatandatu primaire yo kandi urumva igihembwe cya nyuma primaire muze yambwiye ati reba uko nyoko ameze reba ukuntu amafaranga mbona nayo kurya bikarangira hari n'igihe mu burari urabize ubuzima nawe ubamo ntago uzakomeza nanjye rongera umujinya mva mu ishuri mvuga n'ubundi se ndigira iki ko nazakomeza abandi bana rero bantera ubwo barambwira ngo ninajya ku ishuri ngo bazaza kumfata mu cya leta ngira ubwoba njya ku ishuri ngeze ku ishuri turakora mu banyeshuri 73 mu 24 yego mbumuha mva nabaye umuhanga ku buryo hari n'ikigo nizeho ndi kumwe umubyeyi wamvunishije nawe watse igihe gikomere kuko nari umuhanga cyane nigaga mu wa gatatu icyo gihe nagiye niga mu wa kabiri mvaho niga mu wa gatatu mu gihembwe cya nyuma banyandika mu bana batagira kirera batagira nyine ubavugira babahaga 50,000 mu gihe runaka kugira ngo bifashishe mu gutoroka rero natorotse nyine ntazaho ibyo bintu bigeze niba uwo mugore rero baramuhaye akayarya
siba barambuze bakabireka ntago mbizi naho byahereye ariko njya nibaza ikintu ntizi byibuze ibindi byose hari ubundi ibyo byose nabinyuzemo usibye ko ndi umutima wanje ntago wakirana n'ubiyo mbyibajije ndandika ndandika makayi ngashyira hari ya buri wajye ndi n'umusazi n'amakaramu ubwo wandika iki nandika ubuzima ndeba guko mu mutwe yenda naruhuka kuko ndabitekereza mu mutwe akabyimba nkaje ubundi nkwamagara uriya munsi bwarinze bigera mu gitoro nafashe igitotsi hekere umutkura tumba ndabyuka nkwa amazi biranga nkumva biri kuniga nkumva ijwi ryagiye nkumva nyine ngira ikiniga imitsi iratumba hari n'igende na rimwe biba nkahita mva imyuna mu mazuru urero nkunda kubyandika ndango nda aho nabifasha kugira ngo numve ko umutwe byavamo ubwo rero kuba ntarize ni igikomere gikomeye no kuba imana yaremeye ko mama wanje na papa wanje bagenda bakansigira uburwayi uburwayi ngiye ntazabasha kwivuza ntaza hano nahera nivuza ntaza igihe buzamara nyine nabyo mba numva ari ikintu gikomeye kuri njyewe ubu ntabwo nkunda kwambara amajipo mba nayibonye kubera urwayi ufite aho ngaho ku maguru kuko iyo nambaye amajipo hari igihe abantu bambwira ngo nise ngo wavunitse ku murundi nk'umuntu akambwira ngo koko ngo kugira ngo uvunike aho ngaho bye byagenze bite nyine kuba wenda byibuze mama yari kumvuza yaba ariho ariko mama ntawe nta bushobozi mfite bwo kwivuza nagiye kwa muganga inshuro nyinshi wa leta bagapima bakabura indwara hari n'umuganga nagiyeho we arankomeretsa ndamubwira nise wamfasha amaraso ukareba ko mbabara cyane kandi ukambwira niba hari indwara naba ndwaye nkayivuza arambwira ngo kereka nimba ngira ngo mpime sida naho ubundi ngo nintahe ngo ntegereze nyine nzakire cyangwa mpfe mbese kuba ntarize byibuze ngo wenda niyo burya umuntu wize nyine isaha n'isaha bafite amahirwe yego ntago uzi igihe byakoreka ariko iyo wize uba warize none kuba nta bushobozi mfite nta kintu na kimwe navuga ngo kiramfasha wenda nkire burya nk'ubu iyaba mfite wenda nkamagara amazima ntago namfite ikibazo kindemereye yego aho kubera yuko ndwaye nako kazi ko mu rugo gashobora kunana isaha n'isaha nkataha kandi noneho ntakinkagera mu rugo noneho sinabasha no guhinga ufite nawe utahubwo nta nubwo mfite aho ntaha ni ukuvuga ngo iyo ngiye mu rugo ni ukugenda wenda nkajya nko kwa bakuru banjye nabaho bacumbitse cyangwa muri izo ngo nyine zimeze nk'izimiro zitariho naho kandi niwahaba ungana nanjye ngo uhabe ukwezi yego urumva nawe nta buzima araho abafatikanya ubwo nyine aba ari ikibazo noneho nkavuga ntibyibuze n'iyi Imana impa ubuzima ku buryo wenda nashobora gukora nk'ikiyede nashobora se gukora nyine urumva umuntu utarize byanga byakunda akazi nsabwa naho gukoresha amaguru n'amaboko ariko kuko byose ntabyo nyine nabyo ni ikibazo gikomeye cyane kuko ntago nagera gutya ngo mpinge ntago nahinga ngo byemere kugenda nabwo bisaba kugira ngo ntege ko ntago nagenda n'amaguru ngo mvanga ngo ngere hariya bihita biba imidido nkajya ngenda numva bititira none iyo nta kintu naba nakoze nabwo birandya kugira ngo rero none njye no kwa muganga amafaranga ntayo none no kwijandika muri abo bavuzi ntabazi ntazi bakora bate nabyo nyine nkumva ni ikibazo kinkomereye ubu ngubu mba mbona hari igihe mfata nk'ikayi nkandika ku buryo n'ikaramu nijoro ishobora gushira nkavuga ko se mama kuki niba hano uri koko unyumva kuki wemeye kugenda ndwaye mfite uburwayi ntazabasha no kubwivuza mwese byibuze hari igihe ababyeyi bawe hari igihe najyaga mvuga nti hari igihe ku mutima wanjye nibaza nti niwe n'umwana wabyawe yamara kubyarwa nyina akamuta cyangwa se agahita apfa wenda uwo mukire uwo mwana agaturagurwa n'umukire agaturagurwa n'umuntu ufite imbaraga uzamukurikirana yego ariko njye ibyo byose nta n'ikintu na kimwe mfite nta muryango nta bushobozi ndavuga ngo nakuraho iki nta n'ubuzima ni ukubaho mu manegeka nuko mvuga nti n'ejo napfa urumva indwara urwaye ntavuga ngo urayivuza iki ntabwo nyine ubwo nta cyizere cy'ubuzima uba ufite ubura aho ngaho yego akazi ko mu rugo nko kumesa bikoreshwa amaboko yego
mbese abantu bakora akazi ko mu rugo barakazi dafite amaboko n'amaguru rwose byo ntibyakunda kandi byibuze niko kazi navuga ngo niko nakura icyo kurya none abo bana bakuru banje nabo baba baraho nta kintu baba ari mbese ubwo buzima nabagaho kera nkiri mu cyaro ubu uyu munsi nibo baburimo yo pore kabisa hari igihe mbitekereza nkavuga se niyahure agiye njye nko mu cyumba nkicara nkarira bugacya amaso yatumye mvuga nti se nziyahure ese bwo ko nsenga kandi ko nizera Imana bwo ni niyahura nanone nkaba ngiye mu buzima bumeze nk'ubu nzaba ngiye mu ntuze ebyiri n'imisara bibiri nyine byose bikagucanga ukareba ikizere cy'ubuzima ukakibura rimwe na rimwe avuga ni hari nzajya modoka imwo ingonge ubundi nkabona nk'urungano rwanjye wenda rufite nk'akazi rukura cyangwa se ari na ruzima njyewe ikintu nsaba Imana cyonyine ni ubuzima ni ubuzima ariko kubaho mbabazwa buri munsi nyine bituma numva nta kizere cyo kubaho mfite pe nta kizere cyo kuba mfite nkagerewe n'Imana nkayira nkumva itanabaho ese Imana yari izi yuko bazandoga imenya ko nta muntu uzamvura itwara mama byibuze se nti mbese mba mbona nta kizere cy'ubuzima mba mfite ni burebure pe ubuzima bwawe twabwumvise kandi ubuzima bugoye ni ubuzima buri muntu wese yakumva ko harimo ari amateka nyine atari meza kuri wowe wowe waciyemo abantu badukurikiye hano ku Isano Media Entertainment ndabiza benshi bafite umutima w'imuhe umutima wo gufasha umutima wa kimuntu watanze nimero zawe tugitangira bamwe muri bo bashobora kuguhamagara kuganiriza bakaguhumuriza yego kuko tugiye kugana ku buzima bwawe dushobora gufata ndibaza ahubwo twafata nk'iminsi nk'itatu kuko ndumva cyane ubuzima bunini cyane nyine burebure ufite story nyine iri sad story babaje cyane uzakinda gukomeza ku minsi story yawe bazaguhamagara muganire si byiza nta kibazo yego nta kibazo kandi nanone ikindi tsaba urumva aba ahandi bakuru banjye bameze nk'abataye umutwe yego kwa kuna ibyo naciyemo nabo babiciyemo ariko buryo imitima y'abantu ntiyakira kimwe ngenda bitekereza nkumva birandenze nkumva umutwe urabyimbye pe ku buryo hari igihe nko mu rugo nsohoka nkajya nko kwisuka amazi mu mutwe numva ndi gushya numva mu mutwe numva n'umwuka wabuze yego urumva mba nkeneye buri kintu cyose n'icyo ukikeneyeho yego aba ariyo ubundi kubera ko nta kwa muganga nta kintu bamfasha wa leta mu kinyarwanda nta bushobozi mfite ikintu nkoresha ni imiti igabanya uburibwe kandi nayo numvise ngo si myiza ubwo ndayihorana iyo numvise mbabaye ndayihorana ariko rimwe n'imwe nkavuga ni se wamenya ko hari igihe ntashobora gupfa uyu munsi nkaba kandi ntazi ingaruka iyo miti itera nkayigabanya ikintu none nashaka kuvuga ngo ubu nk'inama intunga buri munsi ndayiha uburere ndabwiha buri kimwe buri support yose nkeneye inurukaho muri Kigali ndimo mbese inama impanuro ninjye ubyimenyera kubera ko ninjye bivaho yego none umusaza wanjye nawe mba muhangayike abari aho ntacyo gukora nawe nyine bwa buzima nari ndimo nubwo ubu ngubu nabwo nkiburimo nawe burimo cyane kundusha yego n'inama ni nziza n'inama ni nziza hari igihe kigera ukabura inama yego mu buzima igihe kigera ukabura inama ukicira nk'inama yo kuba wakumva ko ntacyo umaze washaka yego abyo birashoboka kuko burya twebwe abakobwa iyo wumvise agahinda kakurenze ibyo urimo bikurenze uhita wumva ko itabaro riri ku bahungu rero ni inama bari sawa ni inama nayikunda kuko nta mama mfite umbwira ati ibi ngibi wibijyamo si sawa umuntu uwo ari we wese yambera umubyeyi akama ijambo ryamfasha akamumuriza ariko ntakubeshye njyewe ubwanjye ndabizi ko Imana iriho ndabizi ko ikura n'abantu kure ariko hari igihe ngeramo rwose nk'ejo naguhamagaye numva nenda no naranabyutse ndicara burinda bugera mu gitondo nkicaye nabuze ibitotsi yego kuko nararyamaga nkumva ntago biri kwemera ngoro nyine nta muntu aho waba uri hose uko wameze kose wampa ijambo ryampindura ubuzima nagenderaho cyangwa se uwo muri abarahari
buraza kuganiza. Ongera utange nimero yawe dusoze. Nimero yanjye ni 0731 364 182. Yego, urakoze. Namwe murakoze.